Yamani nk'ibisanzwe amazina ni Kamindi Joshua murakaza neza muri the Josh challenge y'uno munsi nkubwira best education hamwe na best education kwiga muri Canada US Poland Italy n'ahandi byorohejwe ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 63 635 2 cyangwa ukadusanga dukorera mu nyubako ya chic etage ya mbere umuryango wa B15 best education quality opportunity Ndimbati nk'umukinnyi wa filme nk'umustari umenyerewe muri sinema nyarwanda wagiye ukina muri filme zigiye zitandukanye harimo iyo bita City Made ndetse na Papa Sava ubu ngubu akaba akurikiranyweho icyaha cyo kuba yarasambanyije umwana utujuje imyaka y'ubukure ndetse akaba yaramuteye n'inda akaba yarabyaye imanga so ubu ngubu Ndimbati aracyakurikiranwa n'urukiko gusa amakuru dufite nuko ubu ngubu yaba yerekeje mageragere nk'uko wari umubereye umwavoka abisobanura uyu munsi cyangwa ejo ubu kuva icyemezo cyasomwe ashobora guhita amanurwa muri gereza tumusuri mageragere bashobora kumujyanayo rwose guhera uyu munsi ubari supposed kujyayo umukobwa ku kinyamakuru isimbi we yasobanuye avuga ko mu by'ukuri ngo yaramushutse amujyana mu businzi umukobwa ntiyanywaga inzoga Ndimbati wagasobanura avuga ko ibyo byose bitigeze biba ahubwo yamusanze ku muhanda ateze nk'abandi bakobwa ku bantu bamenyereye nyine bantu bakobwa b'indaye nk'uko Ndimbati abyise yamusanze ku muhanda ari kumwe n'abandi bateze muhitamo nyine kuko nabonaga ari we nishimye so nago ndibwibande kuri Ndimbati cyane ahubwo ndibanda ku bantu bakunda kugura abakobwa bicuruza kuko impamvu mvuga ibi ngibi nuko mu by'ukuri hari gihe ushaka kugura umuntu urukiko nabo rujya rureba ngo waguze uyu n'uyu ngo se wasambanije uyu n'uyu nguyu kuko nabari ya mugura akenshi usanga bari munsi y'imyaka y'ubukure kuko nka Ndimbati mu by'ukuri uyu nigeza mubaza imyaka ntabwo nzaho ubikura kuko nange icyo gihe ntabwo narinzi ko ari umwana kuko ntabwo nigeze musaba ibimuranga gusa hari n'izo ureba ukabona mu by'ukuri zirakuze ariko wareba n'abandi ukabona n'abana niko ufite imyaka ingahe nese urabona nshaje ikibazo nago wacyumvishije ufite imyaka ingahe mfite 23 ubwiyo ni ingahe nyine 26 hanyuma se muko umaze imyaka ingahe muri uyu mwuga w'uburaya nka 50 hari ufite imyaka ingahe 26 niko mada uyafite ikihe kibazo Ese ko bajya avuga ko umuntu yaryamanye n'abagabo ijana Sara ubu se yarasaze niko warasaze ngo mbizi ngiye sivizi ese nkaho uvuga ko yasaze wabimenye ute ko abantu ijana batumusara abantu bashobora kubona mu buryo bw'uko nabana yarakoze uburaya cyangwa se niki narabukoze ndabyemera sibyo niko wamaze imyaka ingahe wowe muri uyu mwuga umwaka umwe ntabwo nabimazemo igihe kirekire urumva nayo ugiyemo mu kwezi kwa 9/2018 bivuyemo ejo bundi 2011 mu kwezi kwa kangahe ukaba ufite experience ingana ityo guzi bibera mu tubari byo ni ibindi bindi doye ko naho bihera bariyambura abandi bakikuramo imikandara ukibaza ikiba kuzamo niba bimajina ko bageze ku buriri niko muko ubu ngubu twugarijwe mu by'ukuri no kuba abakobwa baterwa inda badafite imyaka y'ubukure ese aho mu mwuga wanyu byibuza hari ababa barimo ese hari abastari byibuza bajya babasanga se cyangwa mwari mwakemurira nk'utubazo muranyishyura ariko rahira ko atari amagi yaragiye kuvuga cyeke ikibazo cyane ukeka nk'abaye bamagi uyu mukobwa yaragiye kuvuga nka King James can see King James uyu mukobwa araho muzi ni mushiki wanjye mutoya niwe nkurikira ese n'uyu nguyu amagi the black ari kuvuga none se King James ukeka ko mu by'ukuri uyu mushiki wawe yabafite imyaka ingahe sinze abakobwa ntago imyaka yabo bakunda kuyivuga cyane harya muko watubwiye ko ufite imyaka ingahe mfite 23 King James wowe ufite ingahe 32 ubwo ni ingahe mu kinyarwanda ufite imyaka 31 ni nyu tuvuga igifaransa cyangwa n'amatwi yanjye atumva niko muko ufite imyaka ingahe mfite 23 ubwo ni ingahe mu gifaransa 26 King James wowe ufite ingahe 32 ubwo ni ingahe mu kinyarwanda ufite imyaka 31 niko Uncle Austin uyu mushiki wa King James mu by'ukuri aramutse akurangiye ahari ni wajya ukamuteza imbere bayemenya ari na kabusa najayo nagute gusa namba najayo banyo kamugera hose nazu yaza najayo ubwo usanzwe ujyayo ese ubwo babuza kujya handi
So dusoza nkawe madam byukuri wabayeho indaya niki kintu wagira abandi bakobwa mu byukuri bakiri muri uyu mwuga Nje rero nkasaba abandi bana b'abakobwa mu byukuri bagikora biriya nta heza hisi mwijuru niho kumana niho heza niho hari imbaraga Yesu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nta gihombo kirimo sabe yego n'ukuri usubaza ngiye kutugura we nga oya Jamani nk'ibisanzwe amazina ni Kamindi Joshua murakaza neza muri the Josh challenge y'uno munsi nkubwira best education hamwe na best education kwiga muri Canada US Poland Italy n'ahandi byorohejwe ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0783 63 652 cyangwa ukadusanga dukorera mu nyubako ya Chic etage ya mbere umuryango wa B15 best education quality opportunity Ndimbati nk'umukinnyi wa filme nk'umustari umenyerewe muri sinema nyarwanda wagiye ukina muri filme zigiye zitandukanye harimo iyo bita City Maid ndetse na Papa Sava ubu ngubu akaba akurikiranyweho icyaha cyo kuba yarasambanyije umwana utujuje imyaka y'ubukure ndetse akaba yaramuteye n'inda akaba yarabyaye imanga so ubu ngubu Ndimbati aracyakurikiranwa n'urukiko gusa amakuru dufite nuko ubu ngubu yaba yerekeje mageragere nk'uko wari umubereye umwavoka abisobanura uyu munsi cyangwa ejo ubu kuva icyemezo cyasomwe ashobora guhita amanurwa muri gereza tumusuri mageragere bashobora kumujyana yo rwose guhera uyu munsi ubari supposed kujyayo umukobwa ku kinyamakuru isimbi we yasobanuye yavuga ko mu byukuri ngo yaramushutse amujyana mu businzi umukobwa ntiyanywaga inzoga Ndimbati wagasobanura avuga ko ibyo byose bitigeze biba ahubwo yamusanze ku muhanda ateze nk'abandi bakobwa ku bantu bamenyereye nyine bano bakobwa b'indaye nk'uko Ndimbati abyise yamusanze ku muhanda ari kumwe n'abandi bateze muhitamo nyine kuko nabonaga ari we nishimye So nago ndi bwibande kuri Ndimbati cyane ahubwo ndibanda ku bantu bakunda kugura abakobwa bicuruza kuko impamvu uvuga ibi ngibi nuko mu byukuri hari gihe ushaka kugura umuntu urukiko nabo rujya rureba ngo waguze uyu n'uyu ngo se wasambanije uyu n'uyu nguyu kuko nabari ya mugura akenshi usanga bari munsi y'imyaka y'ubukure kuko nka Ndimbati mu byukuri uyu nigeze amubaza imyaka ntabwo nzabubikura kuko nange icyo gihe ntago nari nzi ko ari umwana kuko ntabwo nigeze musaba ibimuranga gusa hari n'izo ureba ukabona mu byukuri zirakuze ariko wareba n'abantu ukabona n'abana niko ufite imyaka ingahe Yesu urabona nshaje ikibazo nago wacyumvishije ufite imyaka ingahe mfite 23 ubwiyo ni ingahe nyine 26 hanyuma se muko umaze imyaka ingahe muri uyu mwuga w'uburaya 50 hari ufite imyaka ingahe 26 niko madawu yafite ikihe kibazo Siko bajya bavuga ko uyu muntu yaryamanye n'abagabo ijana Sara. Ubu se yarasaze? Niko warasaze? Ngo mbizi ngiye sivizi. Ese nkawe uvuga ko yasaze wabimenye ute ko abantu ijana batumusara? Abantu bashobora kubona mu buryo bw'uko naba narakoze uburaya cyangwa se niki narabukoze ndabyemera sibyo? Niko wamaze imyaka ingahe wowe muri uyu mwuga? Umwaka umwe ntabwo nabimazemo igihe kirekire urumva nayo ugiye mu kwezi kwa 9/2018 bivuyemo ejo bundi 2011 mu kwezi kwa kangahe ukaba ufite experience ingana ityo guza ibibera mu tubari byo ni ibindi bindi doye ko ni naho bihera bariyambura abandi bakikuramo imikandara ukibaza ikiba kuzamo niba bimajina ko bageze ku buriri
Niko muko ubu ngubu twugarijwe mu byukuri no kuba abakobwa baterwa inda badafite imyaka y'ubukure. Ese aho mu mwuga wanyu byibuza hari ababa barimo? Ese hari abastari byibuza bajya babasanga se cyangwa mwari mwakemurira nk'utubazo? Muranyishyura ariko. Rahira ko ataramaji yaragiye kuvuga. Cyeke ikibazo cyane. Ukeka nk'abaye bamaji uyu mukobwa yaragiye kuvuga. Na King James can see. King James uyu mukobwa araho muzi. Ni mushiki wanjye mutoya niwe nkurikira. Ese n'uyu nguyu wa Majid the Black ari kuvuga? None se King James ukeka ko mu byukuri uyu mushiki wawe yabafite imyaka ingahe? Sinze abakobwa nago imyaka yabo bakunda kuyivuga cyane. Harya mukobwa watubwiye ko ufite imyaka ingahe? Mfite 23. King James wowe ufite ingahe? 32. Ubwo ni ingahe mu Kinyarwanda? Mfite imyaka 31. Ni nyo tuvuga igifaransa cyangwa ni amatwi yanjye atumva? Niko muko ufite imyaka ingahe? Mfite 23. Ubwo ni ingahe mu gifaransa? 26. King James wowe ufite ingahe? 32. Ubwo ni ingahe mu Kinyarwanda? Mfite imyaka 31. Niko Uncle Austin uyu mushiki wa King James mu byukuri aramutsa kurangiye ahari ni wajya ukamuteza imbere. Bayemenya ari nakabuza najayo nagutegusa nomba najayo banyo kamugeraho sinazuyaza najayo. Ubwo usanzwe ujyayo, ese ubwo babuza ko ujya ahandi? So dusoza nkawe madamu by'ukuri wabayeho indaya, n'iki kintu wagira abandi bakobwa mu by'ukuri bakiri muri uyu mwuga? Nge rero nkasaba abandi bana b'abakobwa mu by'ukuri bagikora biriya nta heza hisi. Mu ijuru niho ku Mana niho heza, niho hari imbaraga. Yesu kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza nta gihombo kirimo sabe. Yego. Nukuri. Bose bazongera kutugura we nga. Oya. Kasanye monse yo kwemeriya imibiri yanyu. Alisengero. Umuka uri muri. Yo bagugo. Awgane mure ko samani kandi imibiri yanyu. Imibiri yanyu. Imbazi mara gusa. Yo ko mutadushaka. Sista uvuze ngo iki? Aba bana ni bashiki bacu. Inama nabagira bari ku Buraya. Bongere babe neza, bifate neza, bashaka abagabo bubake, babyara abandi bana babarere neza, ariko na nyungu bazakura mu Buraya. Babihakanye mutubaza mudushakira icyo gukora. Muzamara tubaza gucyo gusa simbwo. Mukorera ubutumwa. Kasa mudufashije iki?